Twebwe nk'abadamu wenda dukurikira, ariko wenda tutari aba expert, uribaza ukavuga: "Kubera iki nambara amadarapo, nkajya hariya ku muhanda, nkajya kuri stade, nkishyura itike, ariko nkabona nta musaruro, ntago ikipe zanjye ntago zirenga ahangaha, iyi mikino nta mukino wicara ngo uvuge ngo uyu mukino ni uwacu, Uyu mukino ni uwacu uko byagenda kose." Mujye mwibuka, reka let's go back, wenda nko muri za secondaire hari ikintu ibigo byacu muri interscolaire byabaga bizwiho, mukaba muzi ko ikipe yanyu ya volleyball nizatwara shampiyona, nizatwara interscolaire, mukaba muzi ko, muribuka ko hazaga na FEASSSA bakajya gukina, mukaba mubizi, mukavuga ati: "Iki gikombe ni icyacu." Ariko ugasanga mu gukura biragenda, byagera ku rwego national cyangwa se byagera ku rwego rw'igihugu, ukabona nta mudari, ukabona nta gikombe, yaba ari muri football, yaba ari muri basket, yaba Na ari rya muri gare tennis, twari tuzi ko yaba ari muri rizajya. rya gare, ukabona ibyo bintu ntabwo bivamo. Ukavuga: "Se ibi bintu bipfira hehe?" Mu by'ukuri nkatwe tubikurikira nk'abafana.